Hari igihe uhindukira ugasanga abantu bose baragiye barakwanga, just abantu bagucitseho, haba abantu wenda mwari inshuti, haba muri sosiyete ugezemo runaka, ugasanga ntabwo abantu bari kugukunda, ugasanga nyine abantu bari kukanga, ukibaza ese aba bantu naba nabakoreye iki, ese aba bantu naba narabatwaye iki, ese aba bantu ko tutigeze tuvugana aribwo bwa mbere duhuye, aba bantu bashakwa bari kunyangira iki. Ntugasanga uri na wa muntu just uri umuntu unafite ubwenge usobanutse, nyine umuntu uraho just ufite nuko yifite, ariko ugasanga nyine igikundiro cy'abantu se cyangwa kuvuga ngo abantu nyine baragukunze, ugasanga byaranze neza, sosiyete yose uri kujyamo ugasanga abantu nyine bari kukwanga, nta kintu na kimwe wabagize, nta makimbirane mwagiranye, nta ntonganya ndetse nta n'ikintu wabakora, ugasanga bari guhita bakwanga. None ugasanga cyane cyane ku gitsina gore ntago mujya mujya imbizi, murahora neza, ugahita usanga muri guhita nyine just wagira ngo umwe ari guca mu cyerekezo kibusanye n'icyundi, ugasanga nyine ntago ari kukugira igikundiro, nyine ukaba byakubabaza, ukaba wibaza saba abantu mba nabakoreye iki, ko nta kintu mba nakoze, ukumva nyine biri kukubabaza, nyine biri kukuremera mu mutima, kuko nawe nyine ubukeneye kuvuga ngo ngende umuntu wakundwa cyangwa se ndi umuntu ukeneye igikundiro. Wowe ushobora kuba bitarakwaye wose, cyangwa we aka kanya turi muri iki kiganiro ushobora kuba bitarakwaye, ariko buriya hari abantu baba babaye mu mitima yabo, cyangwa se hari abantu baba bafite igikomere mu mitima cy'uko ashobora kuba yahura n'umuntu just aribwo bwa mbere bahuye, akajya kuzumva umuntu yabwiye mugenzi we ati ngo uriya muntu ngenda mwanga, cyangwa se uriya muntu ntabwo mwishimira, nawe wenda mu gihe runaka ugasanga nawe wigeze guhura n'umuntu just ukumva umuntu uramwanze, ntabwo uri kumwiyumvamo, ukumva umuntu nyine no kugira ngo unamwegere muvuganye ukumva byaba bikubangamiye, kandi uwo muntu just nta kibazo mufitanye, nta makimbirane mwagiranye, nuko nyine wewe wamubonye ugahita wumva ntabwo mwishimiyeho na gato, cyangwa se ntabwo ari kugukurura n'amarangamutima yawe na gato. Cyangwa se ugasanga ba bantu nyine mwari inshuti cyangwa mwavugana bahise bahagarika kuba baguhamagara, guhagarika kuba bakuganiriza, ndetse bakagenda bakagufata nk'aho utigeze unabaho, cyangwa se bakagufata nk'aho utigeze unagira mu buzima bwabo, nta kintu na gito wabakoreye, nta kintu na gito mutumvikanye, nta n'intonganya na nyanyine, bagahita bagenda bagacika mu buzima bwawe. Ugatangira kujya kuyibaza uti, cyangwa se ugatangira kujya we mu bitekerezo byawe uvuga ngo se ntaba narakoreye icyo mu muntu, ntaba naramubwiye nabi se, cyangwa hari ikintu just baba bari kunshinja wenda guturuka nko mu muryango wanjye se, cyangwa guturuka ahantu runaka, cyangwa ukajya unibaza nimba abantu basanzwe banakuzi, bitewe n'ukuntu nyine ubona umuntu ari kukwanga, just arakubonye arakwanze, ntimwigeze munavugana, rimwe na rimwe muranavuganye ukabona umuntu ahise agucikaho burundu, nta makimbirane na make mwagiranye. Wowe se uri gutekereza ari mpamvu ishobora gutuma umuntu yakanga umuntu just nta kintu na kimwe yamukoreye, batigeze batungana, nyine ukumva nyine just kwa kundi n'umuntu muri guhura, cyangwa ukumva nyine n'umushuti wese, cyangwa wenda n'umuvandimwe wese, cyangwa wenda n'undi muntu wenda muhurira mu kazi, ukumva umuntu avuze ngo njye uriya muntu ndamwanga, kandi ubizi neza ko nta kintu kigeze kibahuza, nta n'amakimbirane bagiranye, cyangwa nawe ubwawe ku giti cyawe ukumva nyine wahuye n'umuntu uramwanga. Ese ubutekereza ari impamvu wamwanze? Nawe bakubajije ngo niye mpamvu wanga uriya muntu, wasubiza iki? Cyangwa se kwa kubaza ngo niye mpamvu uriya nshuti yawe yanga uriya muntu, wasubiza iki? Nyine ari kwa kundi just wumva umuntu umwanze, nta muntu bitarabaho, nta muntu bitigeze bibaho, wowe uri aka kanya ndabizi nawe ari igihe cyageze ukumva ko nyine kwanga umuntu nta kintu mupfa, ukabona nyine umuntu muri guhura ukumva ntari kugukora ku maraso yawe, ukumva nyine ntari kugushimisha, ukumva wanamubwira nabi agiyegereye kukuvugisha se, cyangwa just agerageje no kukuvugisha ukumva wamubwira nabi, kandi nta kibazo kindi mwawe mufitanye. Rero ikintu kibi cyane nuko abantu ibintu bibwira just ngo nibyo byanya byose, cyangwa ngo nicyo abantu babangira, ari ikinyoma cya mbere umuntu atabasha kuba yasobanura, just umuntu atabaza ngo akubwire ngo ibi ngibi nibyo noneho bituma abantu bakwangira se, cyangwa nibyo bituma abantu bakanga, cyangwa se nibyo nyine bitera abantu kuba batakwiyumvamo. Ariko ndakubwira ikintu kimwe gusa, ntabwo abantu bakwanga kuri ibyo bintu uri gutekereza. Abantu benshi rero bakunda kujya gutekereza cyane ngo buriya kuba umuntu anyanga, buriya anyangira yuko wenda ntari mwiza bihagije, yuko wenda nari umukire nafite uko nifite mu mikoro, cyangwa se yuko wenda navuga cyane, cyangwa ugasanga wenda nimba ari n'abakobwa se cyangwa abagore bakwanga ngo wenda nguko ndari umujene, cyangwa se ndari umugabo nyine uri cool, cyangwa kwa kundi nyine uri umujama nyine just uzi kuganira, cyangwa se ugiye guciringa, ukumva nyine n'ibyo umuntu yakwangiye muterageze muvuga, nyine ukabona umuntu just yaragiye nyine amera nk'aho utari mu buzima bwe, cyangwa se amenya nk'aho mutaba no muri sosiyete imwe, ntiyacaho ngo agusuhuze, mwahurira wenda ngo muhure nko muri ambiance ikintu runaka, ngo wenda kuvugishwa nyine umuntu ahise agucikaho. Rero ibyo bintu abantu benshi bakunda gutekereza, cyangwa se nawe ushobora kubutekereza umuntu yakwangirira, mbere na mbere menya ko ibyo bintu atari byo, kandi ndakwizeza ko nyine ibi bintu ku ijana ntabwo ari byo umuntu ashobora kuba yakwangira, mu gihe utazi ko hari indi mpamvu wenda wapfuye n'umuntu runaka, uvuga ngo umuntu wenda twagiranye amakimbirane dukozanyaho, cyangwa se hagira ikintu runaka tutumvikanaho gituma umuntu anyanga, menya ko biriya bintu wenda uri gutekereza, cyangwa se ibyo bintu byose uri gutekereza atari byo bishobora kuba byatuma umuntu akwanga, nta kintu na kimwe mupfuye.
mu by'ukuri abantu benshi bashobora kuba bakwangira umuntu kubera nyine ibintu ngiye kukubwira cyangwa se ibintu tugiye kureba nani ibintu bigera kuri bitanu umuntu ashobora kuba yakwangira, kandi ndakwinginze ikintu cya nyuma ukiyiteho neza kuko nicyo kintu gikunda kubata ku bantu, ugasanga umuntu ari kukikwangira wowe ukajya muri sosiyete ukabona umuntu ari kukwanga, ntashaka kukuvugisha, ntashaka ko mumenyana byigiye kure, nyine ukumva just ahise akwanga, cyangwa se ukahita wumva nyine umuntu arashaka kubwira ngo uriya muntu yarambwiye ngo arakwanga, cyangwa nyine ukabona umuntu aba anashaka kwikoza kandi just uri umuntu uri aho muri kuri level imwe, ntabwo ari class kukurusha, ntabwo ari umuntu ukurenze wenda mu bijyanye no kuba mugira imico wenda yaba itandukanye se cyangwa ibindi bintu runaka, nyine ukabona umuntu muri kuri level imwe ariko ugasanga nyine ari kukwanga nta kintu bimuva. Niba rero warigeze kwibaza impamvu umuntu ashaka kugufatira kure se cyangwa umuntu ashaka kuba yakwamaganira kure nta kintu mupfa, nyine kumva ko just hari ahantu ugera ukabona nyine bitewe n'uko abantu bagufata ukabona uri umuntu udakenewe aho hantu, cyangwa ukabona abantu baguca amazi just ukumva ko nyine abantu bakwanga, cyangwa ukumva ko nyine utari umuntu mwiza bihagije kugira ngo ube wakundwa n'umuntu runaka wenda ushaka kuba wishimiye, cyangwa se kuba wahuye umuntu none bikunda gukora cyane nko kubaga, ugasanga none umugabo ahuye n'umukobwa we ahise amukunda se cyangwa ari kwifuza ko yamuvugisha, ariko uwo mukobwa ahise agira nyine iyi spirit se cyangwa ibi bintu nyine dukunda kwibwira ko ari ibyanya byo kumva ko nyine umuntu ahise yanga umuntu nta kintu bapfa, ngaho mva nyine imbaraga bisaba kuba bizasaba uwo mugabo wenda kugira ngo azegere uwo mukobwa amukomfirime, wenda abashe kuba yamukuramo icyo kintu yishyizemo cyo kuba wavuze ngo yamwanze nta kintu baravugana, noneho kugira ngo ibyo bimuvanemo ntagere no kuri rwego bavuga ngo wenda yanamukunda. Niyo mpamvu abagabo cyane cyane iki kiganiro cye barabireba, iyi video irakureba kugira ngo usobanukirwe se umuntu ashaka kunyangira iki, cyangwa se gukina nshaka kugira muri societe, cyangwa ahura n'umuntu ukora nyine umuntu ashaka kunyikoza ntako nagize umukobwa ndamukunze ariko ukabona nta n'ukuntu amugaragariza ko ngemba nyine ko tuvugana, ariko ugasanga ntabwo ari gushaka kunyikoza na gato. Rero uyu munsi ngiye kukwereka impamvu ishobora gutuma abantu bakwanga nta mpamvu n'imwe igaragara bafite, gusa bo bakagenda bakakwanga, bakagenda bakakuvana mu buzima bwabo, kandi impamvu zitandukanye cyane n'ibyo abantu kenshi bakunda gutekereza, just bakunda kwibwira ngo niyo mpamvu umuntu ashobora kuba yabangira. Ndakwinginze impamvu yanyu muze kuyitondera, kuko niyo mpamvu abantu benshi just batuma umuntu ashaka kukwanga, kuko nawe wamubaza ngo umuntu wamwangiye iki, nawe ugasanga nta mpamvu afite ntabwo abisobanukiwe, ariko bitewe n'uko just tumeze gutyo cyangwa se mu mwitwaro gutyo mu gihe uhora ugasanga nicyo kintu yakwangiye, ariko nawe yashyira mu nyurabwenge akabona ko ibintu yakwangiye nyine kuvuga ngo arabisobanura se cyangwa yabisobanura undi muntu runaka bishobora kuba byamugora. Rero ndakwinginze komeza urebe kugeza ku musozo, kuko nyine ibi bintu byose ukeneye kubyumva kugira ngo ubyitwararikemo, ariko guys umuntu turakora subscribe, urebe subscribe aho ngaho kandi no like ndetse n'iby'agaciro. Rero tudatinze reka turebe impamvu ya mbere umuntu ashobora kuba yakwangira, atari ukuvuga ngo nyine umuntu akwangiye ibi ngibi twabonye hejuru. Rero akenshi na kenshi umuntu ashobora kwangira umuntu bitewe ko ari wa muntu ubona ukuri vase cyangwa wa muntu just to uvumbura ukuri vuba. Buriya hari abantu bashobora kutagukunda kubera ko nyine wowe ubona ibintu by'ukuri nyine ukabibona just muri ako kanya bitakugora tubasha kuba wabibona nyine just nuvuga cyane, ariko buriya iyo uvuze wibanda ku kuri cyane nyine wowe uragenda ureba ukuntu umeze just ushobora gusanga ariyo mpamvu ari kukwangira. None kandi turabizi neza ko abantu buriya benshi ntabwo banga ikinyoma, ahubwo abantu benshi banga umuntu ubereka se cyangwa umuntu basobanura ko bari gukora ibintu bijyanye n'ikinyoma. Indi mpamvu ya kabiri ishobora gutuma abantu bashobora kuba bakwanga cyangwa se bashobora kuba batakwishimira, akenshi na kenshi ntabwo nyine uba ugaragara nka wa muntu ukeneye abantu mu buzima bwe, cyangwa se wa muntu ukeneye abantu bamukikije ku ruhande rwe. Buriya iyo abantu bumvishe ko utakirukanka ku muntu se cyangwa utata ubwenge kubera umuntu, utakisobanura cyane cyangwa umuntu ngo abe yakora ikintu byo kumwisobanurira cyane, cyangwa se wa muntu just utajya kwinginga ngo abe yakundwa, akenshi na kenshi abantu barakwirinda, bashobora kuba bakeka nyine uri umuntu udasanzwe, kuko abantu benshi just babinginga abakobwa binginga just ngo babemerwe bakundwe nyine bagirwe inshuti, ugasanga izo spirit se cyangwa iyo myitwarire yo nayo ufite. Kuko rero utaba imbaraga zabo se cyangwa utabasha gusobanura nyine mu mikorere yawe nyine babashe kuba wenda bakugenza bavuge ngo uyu muntu tumwicaye kuri izi ndege nke ziwe twabasha kuba twatuma kuri iki kintu runaka, abantu rero bahita batangira kuba bakwirinda. Indi mpamvu ya gatatu ishobora gutuma abantu bashaka kukwanga nta mpamvu, akenshi na kenshi utuma abandi bantu bibaza ku gaciro kabo. Guys, iyi mpamvu mwitondere. Hari igihe ushaka kuba utabikora nkana se cyangwa ushaka kutabikora ubishaka, ariko kubaho kwawe ubwako just kukaba kwatuma abandi bantu bibaza ati ese ngewe ubundi ndiyehe, ese ngewe ubundi ndimo ndagana. Si uko uri mwiza kurusha bose se cyangwa ngo uri mwiza kurusha abandi, ahubwo nuko just kwiyubaka kwawe cyangwa just spirit yawe ukuntu twara ubuzima bwawe bituma abantu biyibazaho ndetse bakitekerezaho umwanya munini, no bikaba byatuma umuntu atabashaka kuba ari kwegereye, atabashaka kuba ari kumwe nawe, kuko bituma nyine yitekerezaho cyane, kuba byamutera stress cyangwa bikaba byamutera kuba atamedita neza, bitewe n'uko abona nyine ubuzima bwawe buhagaze just muri mu myaka imwe, ari kubona ko wamusize mumeze gute, byose nyine biri gutuma yitekerezaho cyane.
indi mpamvu ya kane ishobora gutuma abantu bashaka kukwanga cyangwa se kuba batakwishimira just mutaragiranye amakimbirane nuko wowe ntabwo ukunda kwambara ishusho itari iyawe cyangwa se ntabwo ukunda kwambara mask. Buriya abantu benshi bambara amashusho atari ayabo, wowe nyine just ukaba mu buzima bwawe ukora nyine ikintu cya nyacyo, ibintu byose ubinyuza mu kuri, ntabwo ushaka kuvuga ngo njye nimba nkeneye iki kintu ndambara agasura keza kugira ngo umuntu ankorere iki kintu, yewe ntabwo ugerageje gushimisha umuntu buri wese mu gihe umushaka ikintu, ntabwo uvuga nyine ibintu just kuvuga ngo ndi kwigira umwana mwiza kugira ngo umuntu ankorere iki kintu runaka, nta mask n'imwe ujya wambara mu buzima bwawe. Rero ibyo bintu bituma abantu bamwe na bamwe bakwanga just nyine, ugasanga abantu bakwangiye yuko ntuzi kwiyoberanya bitewe n'ukuntu bo babikora, ntuzi kuvuga ngo nimba ari ikintu uri gukora kitari mu mucyo wowe uragihakana, nimba ari ikintu nyine ubona utishimiye urakivuga nyine wowe uvugira nyine just, bikaba byatuma abantu bakwanga. Ariko akenshi na kenshi ntabwo ari abantu bose bahita bakwanga kuri iki kintu, uzasanga ba bantu b'abanyabwenge kandi ba bantu bagukwiriye noneho bazahita babona ko ufite impano, cyangwa se bazahita babona ko noneho uri umuntu wadanje bitewe n'uko ubasha kwikuramo iyo spirit yo kuba wavuga ngo ngiye kwambara mask yo kuba nkeneye ikintu, ugasanga wowe uremera ugafata risk nimba ukeneye ikintu ukagishaka mu bundi buryo atari ukuvuga ngo ugiye kwambara isura nziza kugira ngo wenda ube wabasha kuba wabona icyo kintu. Impamvu ya gatatu ishobora gutuma abantu bakwanga se cyangwa batakwiyumvamo, we ntabwo utinya kuba ko wabaho uri wenyine se cyangwa wabaho udafite abantu bagukikije. Rero iyi niyo mpamvu ya nyuma navuze ikomeye kurusha izindi, kandi impamvu yitonde. Buriya abantu benshi bakunze kubaho mu itsinda kubera nyine just ubwabo bwo kuba babaho bonyine, kuba bahura n'ikibazo bakagifesinga ari bonyine kikabavuna cyane, kuba nyine just kubaho mu buzima nyine adafite abantu bamugaragiye bikaba byabagora cyane. Rero iyo werekanye ko uri wa muntu ushobora kuba yakwicara wenyine ki just bikamunyura, ashobora kuba yatekereza ari wenyine, ndetse ashobora kuba yafata icyemezo ari wenyine, bikaba bitamugiraho ingaruka, icyemezo kikaba cyabyara ikintu kizima, cyangwa se ukaba nyine ibintu byose wakora uri wenyine bikaba byagira ikintu bibyara kandi abantu ko babona ko ari ikintu byakumariye. Rero abantu batangira kugufata nkaho just ufite imbaraga zihagije, just utabakeneye mu buzima bwabo, rimwe na rimwe bagakeka ko ari no kwihenura kuko wenda ufite izo mbaraga se cyangwa ufite ubwo bushobozi bwo kuba wabaho cyangwa se washobora kwiyitaho udafite izo mbaraga za bagenzi bawe. Ugatangira kubona abantu wenda ntunavuga ngo nyine ukabona wowe ikintu ushobora kugikora uri wenyine, kandi just abandi bantu bagiye mu magroupe bakagikora ukabona wowe ikintu kibaye successful cyangwa kigenze neza. Rero ugasanga noneho abandi bagikoze ari benshi nabwo kigenda neza, ariko bitewe n'uko ufite iyo spirit se cyangwa se ufite izo mbaraga zo kuba wagikora uri wenyine kikagenda neza, abo bantu no batangiye guhita bakwanga bitewe n'uko babona ko nyine udakeneye imbaraga zabo, kumva nyine nicyo kintu bakwangiye gusa. Rero ku gice cy'ingenzi hano ngira ngo witondere cyane, ntukibaze uti ese ni nkora iki cyangwa nakitwa gute kugira ngo abantu bankunde. Ubijya wibaza uti ni bande abantu bakwiriye cyangwa se abantu nyine just bahwanye n'ubuzima bwanjye kugira ngo bankunde se cyangwa nanjye kugira ngo nkundwe nabo. Buriya society yose uzajyamo, just ahantu hose uzagira, ntabwo just uzubaha n'abantu bose cyangwa se ngo ushimishwe n'abantu bose. Hari abantu muzahura bakakwanga just ari ukukwanga, ari n'abantu bazakunda. Ariko ikintu cya mbere kibi ni ugusanga abantu akenshi na kenshi bakwanga, ugasanga ahantu hose ugeze nta muntu kwishimira bitewe n'ibi bintu byose twagiye turabura. Buriya kubaha cyangwa se gukunda abantu bose ntabwo ari intego yawe se cyangwa ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugomba gushyira mu ntego. Kwiyubaha ndetse no kwikunda wowe ku giti cyawe nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi uba ugomba gukora. Rero mu kiganiro kindi gikurikira ndaza kugusobanurira neza uko wakomeza kubaho uri wenyine, ndetse ukabaho just ukabana n'abantu just nyine ukaba wowe wanyawe, atari kwanga ugiye kwiyomeranya ngo wambara mu maso, ndetse abantu bakanagukunda, ndetse abantu bakanakwifuza, ndetse abantu bakanakwegera, atari ngombwa ugende nyine ngo just wiyoberekanye, just ngo ugende ukora ibindi bintu just bitari byiza, wowe ukabaho wowe ubwawe ndetse abantu bakakwishimira. So umuntu wese just umuntu wese muzahura ngo just agomba kuba yagukunda. Menya ko hari umuntu utazagukunda kandi ukahura n'abantu bakagukunda, ariko nyine ureba volume cyangwa se ureba ingano y'abantu. Se buri muntu wese duhuye ntago anyishimira, nibwo ugomba noneho guhita uvuga ngo nkwiye kuba nahindura ibi bintu se cyangwa nkwiye kuba namenya impamvu abantu banyanga ari ibi bintu, wenda nkaba nabihindura. Ariko buriya nyine abantu bakwiriye se cyangwa abantu nyine bagukwiriye wowe ku giti cyawe, niba uri umuntu just umuntu mwiza, umuntu nyine ukora ibintu neza, abantu bazaza bakwishimire ndetse bazagukunda, ndetse atari ngombwa ngo ujye kwambara mask se cyangwa ujye kwa wakiyoberanya. Wowe twakumaka kakanya hano ni kuri Kedo Entertainment, mukore subscribe mwisanzuye muri comment. Ikiganiro niwe cyane kigenewe tuze kubana mu bindi biganiro by'ubwenge. Ciao ciao.